twongeye kubasuhuza bakunzi bacu, tubashimira ko mukomeje kutugaragariza ko mudukurikiye muri benshi, tubashimira ibitekerezo byiza muri kuduha muri comment, tubashimira ko muri gukora like muri benshi, tubashimira ko muri gukora subscribe muri benshi, tubashimira ko murimo gusharinga rwose ku buryo bugaragara. Natwe turaha ababereye kugira ngo iri somo dukomeze turi bahe. Ni korale Kristus Renyati nk'uko bisanzwe yafashe iki cyemezo cyo kubagezaho iri somo ry'umuziki mu Kinyarwanda. Ngewe ndi Bahatiwe Larisse. Uko bisanzwe rero iyo dutangiye isomo tubanza kwibukiranya icyo twize ubushize. Mu bice bitatu by'isomo rya mbere twabanje kureba igisobanuro nyirizina cy'umuziki. Twabonye ko umuziki ari ubugeni n'ubukorikori bwo gutegura, gukora, guhuza no gutanga amajwi ku buryo bunogeye amatwi. Kandi tubona ko umuziki wisesura ku mutima unyuze mu myanya myumviro yose y'umubiri, cyane cyane amatwi. Twabonye ko umuziki tuwufata nk'ururimi igice kimwe cyangwa igice gito, kuko dushobora kuwandika tukawuvuga birumvikana twanawusomye. Kuri icyo cyiciro rero dushobora kuwandikamo, twabonye ko umuziki ufite ibimenyetso byihariye bidufasha kuwandika nk'uko indimi zindi zigira inyuguti. Muri ibyo bimenyetso rero twahereye ku cyitwa muhundwa nota, tukibona nk'ihuriro ry'imirongo itanu itambitse, iteganye, iringaniye, ireshya kandi itandukanye ku buryo bungana cyangwa itagaranye ku buryo bungana. Iyo mirongo ikaba ibara kuva ku murongo wo hasi ujya ku murongo wo hejuru. Twabonye ko iyo mirongo itanu ya muhundwa nota ifite imyanya ine iyitandukanyije, iyo myanya ikaba yitwa impuzamirongo. Twabonye ko muhundwa nota nyamuziki itangirwa kandi igasozwa n'uturongo tubiri duhagaritse, ni ukuvuga ku ntangiriro no ku musozo. Twabonye ko iyo wandika muri muhundwa nota nk'uko bisanzwe mu myandikire yindi, uba uva ibumoso ugana iburyo. No gusoma ibyanditse muri muhundwa nota nk'uko bigenda, ubuva ku ruhande rw'ibumoso ugana ku ruhande rw'iburyo. Inyuma ya muhundwa nota twabonye ikimenyetso cya kabiri kidufasha kwandika kugira ngo tubashe gusoma no kuvuga umuziki. Icyo kimenyetso ni icyo twise indanganota nyamuziki. Twabonye ko indanganota nyamuziki ari ikimenyetso gishyirwa buri gihe ku ntangiriro ya muhundwa nota, hanyuma kigashyirwa buri gihe ku murongo, noneho kigaha izina ryacyo inota ryanditse ku murongo cyashyizweho, kugira ngo tubashe kumenya amanota yari hejuru y'uwo murongo n'ari munsi y'uwo murongo dukurikije intonde isanzwe y'amanota uko tugiye kwibona mu isomo rya kabiri. Nyuma ya muhundwa nota n'indanganota twabonye mu buryo burindwi ariko ziri mu bwoko butatu. Indanganota ya sol ishyirwa ku murongo wa kabiri muhundwa nota. Ubwoko bwa kabiri ni indanganota ya fa ikoreshwa mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere cyangwa bumwe ishyirwa ku murongo wa kane wa muhundwa nota, uburyo bwa kabiri cyangwa ubundi buryo igashyirwa ku murongo wa gatatu wa muhundwa nota. Twabonye ubwoko bwa gatatu bw'indanganota, indanganota ya ut cyangwa indanganota ya do. Twabonye ikoreshwa mu buryo burenze bune ariko twebwe tugarukira gusa ku buryo bune. Ishobora gushyirwa ku murongo wa mbere, igashyirwa ku murongo wa kabiri, ku murongo wa gatatu cyangwa ku murongo wa kane. Ni ukuvuga rero ko indanganota eshatu twabonye zikoreshwa mu buryo burindwi butandukanye, gushobora no kurenga kubera ko indanganota ya ut cyangwa ya do ishobora kugira uburyo burenze bune. Inyuma y'indanganota twabonye ikimenyetso cyitwa inota. Inota tugomba kureba mu buryo bubiri, uko ryanditse cyangwa uko ryandikwa, ni ukuvuga uko barishushanya, hanyuma naho ryanditse, aho ryanditse. Isomo ryacu ryo risoza twarebye igice cya mbere uko inota ryandikwa. Twabonye ko dushingiye ku mashusho y'amanota akunze gukoreshwa cyane, dufite amashusho arindwi, amashusho arindwi afite n'amazina arindwi bijyanye, ndetse n'uburyo bw'ubutinde burindwi butandukanye bitewe na buri shusho. Inota rinini kuruta yandi twabonye rikoreshwa cyane ni iryitwa ruziga.
Ruziga ikaba ifite ubutinde bureshya n'ibihe bine. Inyuma ya Ruziga twabonye inota ringana na kimwe cya kabiri cyayo mu butinde. Iryo nota ryitwa Ruziga Nkoni. Inyuma Ruziga Nkoni twabonye inota ringana na kimwe cya kabiri cyayo mu butinde. Iryo nota rikaba ryitwa Gahiri. Inyuma ya Gahiri twabonye inshuro ry'inota rifite ubutinde bungana n'igihe kimwe, kuko ari kimwe cya kabiri, bufite ubutinde bungana na kimwe cya kabiri cy'igihe, kuko ari kimwe cya kabiri cya Gahiri. Iryo nota ryitwa Shami. Inyuma ya Shami twabonye iryitwa Shami Nyabubiri rifite kimwe cya kane cy'igihe. Inyuma ya Shami Nyabubiri twabonye iryitwa Shami Nyabutatu, hakurikiyeho na Shami Nyabune. Tugereranya ubutinde muri ayo manota, twabonye ko iyo uva ku inota rinini kuruta yandi ujya ku inota rito cyane kuruta yandi mu yakunze gukoreshwa, buri nota ringana na kimwe cya kabiri kirya ribanjirije kandi rikaba ryandikwa rikomoka muri iryo ngiryo. Ni ukuvuga ko Ruziga imwe ingana na Ruziga Nkoni, ebyiri ikangana na Gahiri, enye ikangana na Shami, umunani ikangana na Shami Nyabubiri, cumi n'esheshatu ikangana na Shami Nyabutatu, mirongo itatu n'ebyiri ikangana na Shami Nyabune, mirongo itandatu n'enye. Mwakurikiye rero, twibukiranyaga uko isomo ry'ubushize ryageze mu byiciro byaryo bitatu byatanzwemo. Turaje uyu munsi n'isomo rishyashya, ariko twongera kwibutsa abadukurikiye n'inshuti z'abadukurikira ko gukora subscribe ari ingenzi cyane kugira ngo uko isomo ritambutse ujye uhita uribona ku buryo bwihuse. Hanyuma twibuke no gusangiza abandi dukora share, twibuke gukora like, comment. Turakira ibitekerezo, ibyifuzo n'ibibazo, ibyitarageze neza mu isomo ry'ubushize tugiye kugerageza kubikosora mu isomo rya none, kandi turizera ko turi buze kubigeraho. Isomo ry'umunsi rero tugiye gutangirira ku cyiciro cya kabiri cy'inota. Tugiye kuvuga aho ryanditse. Aho ryanditse inota, aho ryanditse. Iyo tuvuze aho inota ryanditse, mu buryo bwagutse tuba tuvuze ubutumburuke, ubwaguke bw'ijwi ririkomokamo. Ubutumburuke bw'ijwi. Iryo jwi riri hasi ku rwego rungana iki? Riri hejuru ku rwego rungana iki? Muribuka ko twavuze ko hari amagambo yabugenewe akoreshwa. Iyo tugiye kuvuga ijwi ko riri hasi, tuvuga ko ijwi rindihira. Iyo tuvuze ijwi riri hejuru, tuvuga ko ijwi rihanitse. Iyo rero tuvuze ngo aho inota ryanditse, mushobora guhita mumbaza mutari ko kuvuga ngo inota ryanditse mu kanya ngo ijwi rinihira, inota n'ijwi birahurira he, birapfana iki? Mu muziki nababwiye ko mu isomo ry'ubushize twandika amanota tugasoma amanota, ariko icyo dutanga ni ijwi. Ni ukuvuga ko ijwi ari umusaruro w'inota. Dushingiye rero ku buryo inota ryandikwa muri Muhundwa nota nk'ibindi bimenyetso byose, iyo inota rimwe riri ku murongo, iririkurikira waba uzamuka cyangwa umanuka rijya mu mpuzamirongo. Iririkurikira waba uzamuka cyangwa umanuka rikajya mu murongo. Nuko byandikwa inota rimwe mu murongo, irindi mu mpuzamirongo, irindi mu murongo, irindi mu mpuzamirongo. Turimo turabireguye uyu mwanya. Iyo rero tuvuze ubutumburuke bw'ijwi, tuba tuvuze inota ryanditse muri Muhundwa nota. Niyo mpamvu dukoresha Muhundwa nota cyane mu kanya kagiye kuza. Dushingiye ku buryo amanota akurikirana mu butumburuke, tugiye kwireba amazina yayo tuva ku inota riri hasi, inota rimihira, tugana ku inota rihanitse. Ayo mazina ni arindwi. Ngira ngo mu isomo ry'ubushize nabwiye ko mubare karindwi tuzahura nawe cyane ku cyiciro cy'inota. Ndagerageza guca umurongo umeze utya mu buryo bwo gushushanya nerekeza hejuru hariya. Ndashaka kwerekana ko amanota tugiye kuyakurikiranya ayo mazina arindwi, tuva ku inota riri hasi rinihira ugereranyije n'ayandi muri ayo ngayo arindwi, tukaza kugera ku inota rihanitse ugereranyije n'ayandi muri ayo ngayo arindwi. Inota rifite izina rya mbere ni iryitwa Do. Inota rya kabiri ryitwa Re. Inota rya gatatu ryitwa
mi inota rya kane ryitwa fa inota rya gatanu ryitwa sol inota rya gatandatu ryitwa la inota rya karindwi ryitwa si aya mazina y'amanota tugiye kuyaha nimero bivana nk'impanga kuko inota rishobora gusimburwa n'umubare urisobanura muri intondeke do ni inota rya mbere re ni inota rya kabiri mi ni inota rya gatatu fa ni inota rya kane sol ni inota rya gatanu la ni inota rya gatandatu si ni inota rya karindwi aya mazina y'amanota hamwe n'izi nimero birabana tuzabona uko bishobora gukoreshwa mu buryo bumwe ariko bidahinduye inyito y'amanota aya manota rero twanditse dutya amanota twanditse dutya uku niko akurikirana ariko ikigiye kuba gitangaje nuko aya manota aya mazina iyo turimo tuyavuga iyo tuyavuga aya manota hasohoka ijwi akurikirana mu buryo ijwi rigenda rizamuka kugera ku rwego tugeze ku inota rya karindwi noneho ugeze ku inota rya karindwi aya manota ashobora gusubirwamo cyangwa kwisubiramo inshuro nyinshi kugeza ku rwego rudafite aho rugarukira bizaterwa n'ubushobozi bw'uyavuga mu butumburuke bw'ijwi cyangwa se ubushobozi bw'igicurangisho kiri gukoreshwa mu kuvuga ayo manota mu bwaguke bwacyo iyo rero aya mazina y'amanota arimo avugwa ku buryo ukeneye kongera kuyasubiramo buri gihe inota rya mbere ryitwa do ni ukuvuga ko dutangiye ikindi cyiciro twahereye hano tuba inota rya mbere ari do turakomeje turagiye nitugera ku yindi do turaba twongera kuvuga ngo re mi fa sol la si inota rya nyuma niba dukeneye kongera gukomeza gusubiramo nanone cya cyiciro turagiterura uko cyakabaye tugisubiremo cyose ariko tudasubiye inyuma mu ijwi uko gusubira inyuma mu ijwi ni gute ni iki ntabwo uyu mwanya tugiye kubyumva ahubwo turabifata nk'aho ari ihame noneho nidutangira kuririmba amanota tuzasobanukirwa n'uburyo umuntu asubiramo aya manota arindwi ariko adasubiye inyuma mu ijwi mbese icyiciro gikurikiyeho kigaheraho iki kibanjirije cyasorejwe noneho iyo ukeneye gupfundikira gushyiraho umutemeri iyo ukeneye guhagarara ni ukuvuga ibyo byiciro bisubiyemo kenshi kugeza ku rwego navuga ngo ushobora kugeraho cyangwa ushaka kugarukiraho inota rya nyuma riba do ni ukuvuga ko inota rya do rigira nimero ebyiri rishobora kuba nimero ya munani niba udashaka kuharenga niba udashaka kurenga icyo cyiciro cy'amanota umunani ariko niba ukeneye kongera gusubiramo rya tsinda ry'amanota arindwi iri nota rya do rizafata nimero ya mbere kuko rizaba ritangira ikindi cyiciro cya y'amanota arindwi aha ndahasubiramo kugira ngo twumve neza aya manota arindwi asubirwamo mu buryo budafite aho bugarukira iyo ukeneye kongera gusubiramo wari ugeze ku inota rya si urongera ugatangirira kuri do icyo gihe do ifata nimero ya mbere kubera ko uba ugiye kongera gusubiramo ariko iyo ukeneye guhagarara kutarenga icyiciro kimwe n'ubundi uhagarara ku inota rya do noneho ukaba upfundikiye ni ukuvuga ko inota rya do duhagazeho hano rifite nimero ebyiri rizagira nimero ya munani niba udakeneye kurirenga ushaka gupfundikira icyo cyiciro cy'amanota wavugaga ariko niba ukeneye gusubiramo cya cyiciro rizafata umwanya wa mbere kubera ko utagiye turimo turavuga inota aho ryanditse mwampundira ngafata ku mazi hanyuma nkagaruka tugakomeza tureba uko inota ryandika murakoze turagarutse
twari turimo tuvuga ku inota uburyo rizamuka uburyo amanota akurikirana mu kuzamura ijwi. Aya manota arindwi asozwa n'inota rya do tutakeneye kuharenga cyangwa se ugahera kuri do kongera ugakomeza, ashobora no kuvugwa mu buryo yavuga bava hejuru yerekeza hasi. Nuva ko nta kindi turimuze gukora uretse gusa gushyiraho iki kimenyetso bivuga ko dushobora no kuva ku inota rya karindwi tuza ku inota rya mbere. Noneho rero iki cyiciro cy'amanota umunani niba tudakeneye kuharenga cyitwa urunani. Muraza kubonamo ijambo umunani. Urunani ni itsinda ry'amanota umunani ugeze ku byo watangiriyeho. Nituvuga ngo ugeze ku byo watangiriyeho, tugiye guhita tunasanga ushobora, kuko twabonye amanota ushobora gusubirwamo inshuro nyinshi. Dufate urugero duhereye hano: do, re, mi, fa, sol, la, si. Do tugiye gukomeza: re, mi, fa, sol, la, si. Wakomeza dufate iyi re iri hano nk'aho yagombye kuba iri hariya. Ni ukuvuga ko nuramuka uvuye kuri do ukagenda ukagera ku yindi do, uzaba ukoze cya cyiciro cyitwa urunani, rya tsinda ry'amanota umunani. Ugeze kuri sa n'ibyo watangiriyeho, waba uzamuka mu ijwi waba umanuka mu ijwi. Nuramuka uvuye kuri re ukagenda ukarenga do ukaza ukagera ku yindi re, ahangaha nababwiye ko tuza gufata iyi re nk'aho yagombye kuba iri ahangaha. Nabwo uzaba ukoze icyiciro cy'amanota umunani, icyo cyiciro nacyo cyitwa urunani, kuko ugeze ku inota risa n'iryo watangiriyeho. Nuramuka uvuye ku inota rya mi ukagenda ukaza kuza ukagera ku yindi mi, uzaba ukoze icyo cyiciro cyitwa urunani. Icyumvikana aha ngaha ni uko urunani mu muziki ni itsinda ry'amanota cyangwa icyiciro cy'amanota umunani ugeze kuri sa n'iryo watangiriyeho. Hanyuma icyo cyiciro cyitwa urunani wagikora uzamuka mu ijwi cyangwa umanuka mu ijwi. Aya manota rero akurikirana atya, afite amabwiriza yagenga mu kuyakurikiza, mu kuyakurikiranya aya manota. Ni ukuvuga ko mu kanya tugiye kureba ibishushanyo bibiri cyangwa se bishobora no kuza kurenga bitewe n'uburyo mfashanyigisho bwacu bidufasha gukurikiranya aya manota kugira ngo tumenye uko aya manota ateye mu buryo bwo kuyaririmba. Aha rero niho tugiye kureba icyitwa ingere, icyiciro cy'ingere n'utugere. Muraza kumbaza mu cyiciro cy'ingere n'utugere ni iki? Twavugaga kuri aya manota. Icyiciro cy'ingere n'utugere, iyo tuvuze ingere mu muziki tuba tuvuze umwanya munini ushobora gutandukanya amanota abiri akurikirana. Ani tuvuga amanota abiri akurikirana, niba turimo tuvuga inota dushingiye aho ryanditse ubutumburuke bw'ijwi. Ingere rero ni umwanya munini ushobora gutandukanya cyangwa gufatanya amanota abiri akurikirana. Uwo mwanya ugabanywamo kabiri mu buryo bushobora kuririmbika, bivuze ngo uza uwo mwanya ushobora kugira kimwe cya kabiri cyawo. Kimwe cya kabiri cyawo cy'ingere cyitwa akagere. Kimwe cya kabiri cy'ingere cyitwa akagere. Akagere rero niwo mwanya muto ushobora kuba hagati y'amanota abiri akurikirana mu buryo busanzwe. Nituvuga uburyo busanzwe ni uko turaza gusanga n'ubundi buryo amanota akurikirana ariko bititwa mu buryo busanzwe. Tugiye kubibona mu kanya gatoya. Tugarutse tuje kuvuga ingere n'utugere. Ingere n'utugere. N'utugere. Ingere n'utugere. Tumaze kuvuga mu kanya ko ingere ni wo mwanya munini uba hagati y'amanota abiri
akurikirana mu buryo busanzwe ingere abasanzwe bazi umuziki mu ndimi z'amahanga niyo bita loton hanyuma akagere kangana na kimwe cya kabiri kingere niko kitwa le demi ton mu muziki uburyo bwacu bwo kumenya gutondeka aya manota tugiye kugupima twifashishije urwego cyangwa ingazi umuntu uri kuzamuka ava mu nzu yo hasi agana mu nzu yo hejuru ndagerageza gushushanya mbereye hano aha turimo turafata tuno tuntu nka nk'inzego ingazi zidufasha kuzamuka twerekeza hariya hejuru turamutse dushyize inota rya do kuri iyi ngazi ya mbere kugira ngo dushyikire inota rya re nuko tuzasimbuka ingazi imwe uko niko bitondetse noneho tugashyira re ku ngazi ya gatatu kugira ngo dushyikire inota rya mi nuko tuzasimbuka ingazi imwe tugashyira mi ahangaha aha rero hari icyitonderwa hari amanota abiri akurikirana cyane inota rya mi n'inota rya fa inota rya mi n'inota rya fa ni ukuvuga ko iyo uvuye ku ngazi iriho inota rya mi ujya ku ngazi iriho inota rya fa nta ngazi irimo hagati usimbuka ayo manota abiri aregeranye noneho kuva ku ngazi iriho inota rya fa ujya ku ngazi inota rya so uzimbuka ingazi imwe ukongera ugasimbuka ingazi imwe kugira ngo ugere ku inota rya la ukongera ugasimbuka ingazi imwe kugira ngo ugere ku inota rya si muhundire nimurire si hano nimurire la si hano kugira ngo tuze kubyumva neza aha twari tugeze ku inota rya la kugira ngo tugere ku inota rya si turasimbuka ingazi imwe tugere ku inota rya si ahangaha noneho inota rya do naryo riri ku ngazi ikurikira iryo inota rya si ririho ni ukuvuga iki aya manota abiri inota rya mi n'inota rya fa aregeranye cyane mu buryo bwo kuyavuga aya manota abiri inota rya si n'inota rya do aregeranye cyane mu buryo bwo kuyavuga aha ngaha rero tugiye guhita tuvuga ko amanota abiri atandukanywa n'ingazi itariho inota ayo manota niyo afite umwanya wa witwa ingere hagati yayo ingere imwe nuko tugira ingere hagati ya do na re tukagira ingere hagati ya re na mi noneho hagati ya mi na fa kuko nta mutambiko wundi urimo tudakandagiraho tugahita tuvuga ko harimo akagere kuko harimo kimwe cya kabiri cy'ingere dukurikije uko ingereza uko imitambiko yacu idufasha kuzamuka ingazi yubatse noneho kuva ku inota rya fa ujya ku inota rya sol tuzabonamo ingere kuva hagati kuva kuri sol ujya kuri la tubonemo ingere no kuva kuri la ugera kuri si tubonemo ingere hanyuma si na do tubonemo akagere ni ukuvuga ko kugira ngo tuzamuke uru rwego rwacu rugizwe n'amanota umunani rwa rundi twabonye bita urunani abasanzwe bazi umuziki bita octave ni ukuvuga ko bizadusaba ko tugira ingere ebyiri ingere ebyiri ni ukuvuga hagati ya do na mi hanyuma akagere kamwe hagati ya mi na fa ingere eshatu hagati ya fa na si n'akagere kamwe hagati ya si na do aha tuzagira ingere ebyiri hagati ya do na mi tugire akagere kamwe hagati ya mi na fa tugire ingere eshatu
hagati ya fa na sol hanyuma no hagati ya fa na si kuko turatarukariya manota yose noneho tugire akagere kamwe hagati ya si na do niduteranye tuzasanga dufite ingere eshanu nutugere tubiri utugere tubiri anga turongeraho ijambo ingere eshanu zisanzwe nutugere tubiri dusanzwe kubera iki ijambo inota risanzwe akagere gasanzwe ingere isanzwe kubera iki tugiye kubireba mu kanya tere tugira igisobanuro cyabyo mu ijisho ikurikiraho aha ni uburyo bwa mbere budufasha gusobanukirwa uko amanota akurikirana mu buryo bwo kuyavuga amanota mi na fa aregeranye cyane niyo manota afite umwanya muto ushoboka hagati y'amanota abiri akurikirana amanota si na do aregeranye cyane mu gihe andi manota agiye afite umutambiko afite akanya hagati kayatandukanya ku buryo ubasha kubyumva tugihagaze hano ishusho ya kabiri tugiye kuyikora twifashishije aya manota umunani ariko niho tukayandika tugereranyije nuko aba atondetse ku mirya y'inanga nzungu imirya y'inanga nzungu ni ya yindi abantu benshi bita piano nubwo zose atari piano turayishushanya rwose kwa kundi iba imeze ariko dushaka gusa aya manota umunani gatandatu karindwi umunani igishushanyo cyanjye ntabwo kimeze neza ariko kiraduha igisobanuro amanota iki gishushanyo ngaragaje hano kirerekana ya mirya y'umweru ibyo benshi bita tushe ya mirya y'umweru hagati y'umurya wa mbere n'uwa kabiri harimo umurya mutoya cyane ufite ibara ry'umukara hagati y'umurya wa mbere n'uwa kabiri hagati y'umurya wa kabiri n'uwa gatatu harimo umurya mutoya rwose ariko utanga ijwi ufite ibara ry'umukara kuko ishusho y'iriya mirya igaragara mu ibara ry'umukara n'umweru umurya wa gatatu n'uwa kane ni imyeru ibiri ikurikirana umurya wa kane n'uwa gatanu ufite umurya w'umukara ifite umurya w'umukara hagati yayo umurya wa gatanu n'uwa gatandatu nayo itandukanywa n'umurya muto cyane rwose hano w'umukara hanyuma umurya wa gatandatu n'uwa karindwi nayo itandukanywa n'umurya mutoya w'umukara ariko karindwi n'umunani ni imyeru ibiri ikurikirana aha rero twahise rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani ningera kuri iyi mibare muhite mugaruka hano naho turaza kuhashyira imibare kuko aya manota yacu afite aha ni gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani aya manota ko wahaye izi nimero kuva twatangira umurya wa mbere uhagarariye inota rya do umurya wa kabiri uhagarariye inota rya re umurya wa gatatu uhagarariye inota rya mi umurya wa kane uhagarariye inota rya fa umurya wa gatanu uhagarariye inota rya sol uwa gatandatu uhagarariye inota rya la uwa karindwi uhagarariye inota rya si uwa munani uhagarariye inota rya do ushobora no kuba umurya wa mbere kuko iri tsinda ry'amanota umunani twise urunani cyangwa se octave rigaruka inshuro nyinshi tugeze aha rero ugiye guhita ubona igisobanuro nyirizina cy'uko ku mirya y'iriya nanga amanota atandukanywa n'ingere uko twabivuze afite umurya w'umukara hagati yayo mu gihe amanota atandukanywa n'akagere ari imyeru ibiri ikurikirana aha hantu muhitegereze neza ubwo ku cyiciro cy'akagere dufite inota rya mi n'irya fa ku cyiciro cy'akagere kandi dufite inota rya
si ni rya do. Iyi mirya y'umweru ihagarariye amanota yitwa amanota asanzwe. Iyi mirya y'umukara ihagarariye amanota utaramenya uko yitwa, kuko twabonye ko amazina y'amanota ari arindwi gusa. Nabwo ishobora kugaruka tugiye guhagararaho ngaho cyangwa se gutangira ikindi cyiciro. Iyi mirya rero y'umukara ihagarariye amanota yitwa amanota ahinduye. Ahinduye. Amanota asanzwe, abasanzwe bamenyereye umuziki, yitwa les notes naturelles. Hanyuma amanota ahinduye, abasanzwe bakora umuziki, yitwa les notes altérées. Ni ukuvuga ko iryo hinduka riraba dushingiye ku manota asanzwe. Noneho rero, iyo dufite ingere iri hagati y'amanota abiri asanzwe, iyo ngere yitwa inota, yitwa ingere isanzwe. Niyo mpamvu hano twavuze ko dufite ingere eshanu zisanzwe. Noneho niba kuva ku inota rya mbere kugera ku rya munani harimo imyanya y'uruvangavange rw'ingere n'utugere, kandi ingere ikaba ikubye kabiri akagere, ni ukuvuga ko akagere ari kimwe cya kabiri cy'ingere. Turamutse dushatse twafata iyi ngere iri hagati ya do na re tukayigabanyamo utugere tubiri. Aha mumurikire neza. Kuva kuri do ujya kuri iri nota ry'umukara riri hano tuzaba dufite akagere, no kuva kuri iri nota ugana kuri re tuzaba dufite akagere. Nuvaho kugira ngo tugire ingere hagati ya do na re twateranyije utugere tubiri, birangana neza. Ni ukuvuga ngo kuva hano uza hano birangana neza no kuva kuri mi ujya kuri fa, uretse ko ubutumburuke bw'ijwi buri hejuru, ubutumburuke bw'ijwi rya mi na fa burahanitse ugereranyije n'ubutumburuke bw'ijwi riva kuri do rijya kwa ririya nota riri hariya ry'umukara. Ariko icyo navugaga ni uko umwanya uri hagati y'aya manota abiri urangana n'umwanya uri hagati y'aya manota abiri, kuko byose ni akagere. Noneho rero niba dufite akagere kuva hano kugera hano, tukagira n'akagere kuva hano kugera kuri iri nota nanone, bisobanuye ko dushobora kuba dufite akagere kuva kuri nota nanone kugera kuri iri ngiri, kuva kuri re kugera kuri iriya kwa ririya nota ry'umukara rikurikiraho. Icyo gihe rero niba dufite kuva ku inota ry'umukara kugera ku ry'umweru harimo akagere, kuva ku inota ry'umweru kugera ku ry'umukara harimo akagere, ni ukuvuga ko dushobora no kugira ingere hagati y'amanota abiri y'iriya mirya ibiri ihagarariye amanota twise amanota ahinduye. Iyo rero dufite ingere cyangwa akagere bikora iburyo cyangwa ibumoso, cyangwa se bikabikora iburyo n'ibumoso bifite amanota abiri ahinduye, iyo ngere izitwa ingere ihinduye. Niba ari akagere dufite karimo gakora ku inota ry'umukara iburyo cyangwa ibumoso, kazitwa akagere gahinduye. Mu gihe akagere kari hagati y'amanota abiri asanzwe, ko kazitwa akagere gasanzwe. Mu gihe ingere iri hagati y'amanota abiri asanzwe, yo izitwa ingere isanzwe. Ndibwira ko kugeza ahangaha mubashije kubyumva. Noneho twavuze ngo akagere gahinduye, hari icyo bita ibimenyetso mpinduzo tuzabona ahagana rwose ku musozo w'isomo, bizadufasha kumenya uko dukoresha aya mazina, uko dukoresha aya manota y'umukara, amanota ahinduye, n'uko tuyita. Uyu mwanya amanota dufite ni arindwi: do, re, mi, fa, sol, la, si. Ukaba ushobora kugera kuri do ushaka gupfundikira, cyangwa se ukagera kuri do wongeye gutangira ugize uti do, re, mi, fa, sol, la, si, ugasubiramo inshuro nyinshi. Aha rero twavugaga inota ku cyiciro cy'ubutumburuke bw'ijwi. Ubu turagufashije wowe ufite iyi nanga hano. Uramutse ugiye gufata iriya nanga yawe, iriya nanga nzungu, ubu ntabwo wajya kubaza ngo do iri hehe, ntabwo wajya kubaza ngo re iri hehe, kubera ko hamwe n'iyi mirya ibiri y'umukara yegeranye
uzahita umenya ko ibumoso inota ribanza ryitwa do uhita umenya ko iburyo inota rikurikiraho ryitwa mi hamwe n'iyi mirya itatu y'umukara ikurikirana uzahita umenya ko inota ribanza ryitwa fa inota yisoza rikaba ryitwa si ni ukuvuga ko wongeye gutangira icyiciro gisa n'icyo urangije hano uko iyo nanga yacu yubatse ku mirya yose mu kugeza igihe uzagira urunani rwikubye inshuro nyinshi bitewe n'ubunini bw'iyo nanga mbibutse gukora subscribe gukora share comment turazakira like turayibasaba rwose turagaruka mu kanya